uburyo bwiza umugore akwiye guteguramo icyumba cy'umugabo. Mwabana umwe hari abakobwa beza ku mubiri, mu miterere, rwose wamubona ukabona ni hoho. Ariko byagera mu gitanda, sha, aha, bikaba mama wararanye. Uburyo bwiza ukwiye kwatractinga umugabo wawe kugira ngo mukore sex, kuko twebwe ni inshingano zacu natwe gukora sex neza mu gitanda, kuryoshya imibonano mpuzabitsina. Kuko buriya mu gitanda hararabura, mu gitanda burya hagukoza isoni, sibyo? Akantu gato na gato gashobora guhindura oderi, ugasanga ibintu bibaye bibi, hanyuma wakambara yagukora hakumva ku buryo azajya ananumva ari kugukoraho yagiye nko ku kazi, akajya yumva ari kugukoraho nyine. Ubwo buryo yagukozeho akumva uburyo ako kenda kameze, intoki ze zikunyereraho, ashobora no kuryama akabirota. Urugingo rwose rw'umugore ni ubwambure ku mugabo. Amaso yawe ushobora kuyakoresha umugabo akamenya ko ushaka gukora igikorwa cy'abashakanye. Ibyo ni byo bita kwirekura mu cyumba, apana gukanura amaso nk'umugabo. Biriya bintu biri romantike kandi bikora umuti. Mwabavandimwe, mwegere umva wumve yuko nta n'amagufwa ufite mu mubiri. Amprise Imana yarakoze, n'ubundi yaduhaye imibiri yoroshye, yaduhaye kuba ariko hari igihe ushaka n'umugabo none ugasanga yoroshye kukurenza. Bituma rero nawe ubwawe bigufasha kuryoha. Iyo rero uryoshye bisobanuye ko uryohereza n'umutware wawe, kandi icyo niyo ntego yacu, kandi namwe niyo ntego yanyu. Niba mwafashe gutya, hindura gutya, uhindure gutya, uhindure gutya, uhindure gutya, umva, hey, utwo tuntu twose ni utuntu. Twahaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV, turabasuhuje cyane aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye by'isi, mu Rwanda n'ahantu hose muherereye, mukaba mukurikira Umurimbo TV umunsi ku wundi, muri diaspora, muri Afurika, ahantu hose muherereye mukaba mukurikira Umurimbo TV. Ni ukuri muri ab'agaciro, Imana ijye ibaha umugisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ku bayisilamu bene wacu, turabashuhuje cyane. Mbese mwese muri rusange tubahaye ikaze nk'ibisanzwe. Rero imbere yanyu ndi Sauda. Niba ugeze ku Murimbo TV bwa mbere, kora subscribe, hanyuma rero ukurikira ibiganiro by'Umurimbo TV, kubera ko uzaba uri mu nyungu, ndakubwiza ukuri. Kandi rero nshimira cyane mwebwe mwese mukurikira video mukayirangiza, kubera yuko haba harimo utuntu n'utundi twagufasha kugira ngo ukomeze muri ubu buzima bwo kubaka umuryango. Ni buryo dukora rero, dukora insanganyamatsiko zo kubaka umuryango mwiza ushaka kugiraho, uva naho werekeza. Bakunzi bacu rero, nk'ibisanzwe tuganira ku nsanganyamatsiko zigiye zitandukanye, ariko zose zihuriza ku kubaka umuryango mwiza. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe tujye kuvuga ku nsanganyamatsiko nziza cyane, ni uburyohe. Karibu karibu, kandi abatamerewe neza Imana iborohereze, kandi muyigirire icyizere, mwumve yuko nta mvura idahita, nk'uko wenda imvugo zikunze kubivuga, ariko koko niko kuri. Uyu munsi biba bimeze nabi, ijo bikaba bimeze neza. Niba uyu munsi umerewe neza cyane, shimira Imana, ntibikubere impamvu yo kuba hari uwo wahutaza. Hanyuma rero nawe niba wumva urembye cyane, wumva ubabaye cyane, wumva ufite ibibazo bitandukanye cyane, wumve yuko ibyo bintu ni iby'igihe gito, ntabwo bizahoraho. Niyo mpamvu rero tugiye kwiganirira mu nsanganyamatsiko igira iti uburyo bwiza umugore akwiye guteguramo icyumba cy'umugabo. Mureke tujye tugirana inama, duhugurane ku bintu nk'ibi ngibi, kubera yuko abantu benshi babigenderamo. Reka mbahe nk'urugero. Niba umuntu ashobora kunsanga inbox akanyandikira akambwira ati nagize ikibazo, nshakana n'umugabo wa mbere, umugabo wa mbere akanshinza yuko ntazi gutegura icyumba. Ubwo ni mvuga gutegura icyumba ni uburyo bwo gutanga itunda ryo mu gitanda, murabyumva, cyangwa se uburyo bwo gukora sex neza. Hanyuma turatandukana, tubyaranye umwana umwe. Bwa kabiri mbona undi mugabo arambenguka, sibyo? Mwabana umwe hari abakobwa beza ku mubiri, mu miterere, rwose wamubona ukabona ni hoho. Ariko byagera mu gitanda, sha, aha,
bikaba mama wararanye rero akakubwira ati bwa kabiri nshaka undi mugabo umugabo nawe anshinza yuko ntazi kwitwara neza mu cyumba bwa gatatu nkaho nakabivuye murumva ko ntago yahamaranye ko mwabantu mwe reka mbabwize ukuri mwese mukuri kino video abagabo buriya ntabwo ari abantu baremanywe kwihangana gukomeye sibyo cyane cyane kuri ingingo tuba tuvuga yo mu gitanda niba ari umugabo muzima ndakubwiza ukuri ntabwo azakwihanganira igihe kinini pe niba mbeshya muzanyumuze rero ubwo ndi kuvuga kuri uwo muvandimwe atandukana n'umugabo wa kabiri amubwira ikintu kimwe arongera ashaka undi uwo bari kumwe niwe uburi kumubwira ati ariko se mwana nyagasani ni ukukubona imiterere nta kigenda wagiye ushaka abantu bakaguhugura hanyuma rero akakubwira ati naje kugira amahirwe mba nkubonye kuri YouTube ubu aho nahereye nkurikira ibiganiro byawe aho bigeze nibura ubwo rero uwo nguwo n'uwo twavuganye hari uwundi tutigeze tuvugana hari uwundi utashobora kumenya uko bareba nomero ngo ananampamagare cyangwa ananyandikire kuri WhatsApp ariko akaba afite icyo kibazo ntabwo abantu bose baba bahugukiye ku bintu kimwe uyu munsi rero tugiye gukora amahugurwa ku buryo bwiza ukwiye kwiteguramo mu cyumba uburyo bwiza ukwiye kuba mu cyumba hameze uburyo bwiza ukwiye kwatractinga umugabo wawe kugira ngo mukore sex kuko twebwe n'inshingano zacu natwe gukora sex neza mu gitanda kuryoshya imibonano mpuzabitsina kuryoshya amabanga y'abashakanye neza n'inshingano zacu ikintu cya mbere rero ukwiye kuba wujuje ni isuku ku mubiri isuku ku mubiri akazi ukora kose ibyo wiriwemo byose hari amasaha ageze amasaha y'icyumba cy'umugabo amasaha y'abashakanye kora uko ushoboye utegure umubiri wawe wisukure mwa bagore mwe narabibabwiye yuko hari utuntu dufasha umuntu gusukura nimba uri wa muntu ugira ibyunzwe ugira icyuya hari utuntu duhumuza uruhu kandi ntirwononoke cyangwa se ntitwonone uruhu kugira ngo nyine ya mihangayiko ya miruhu wagiyemo kwa kundi hari n'abantu baba bagira icyuya wenda bitasabye ko bavunitse cyane karaba nurangiza ukoreshe utwo tuntu nk'uko natubabwiye muzajye muca inbox mbereke wenda nk'amafoto byabafasha cyangwa se munambwire muze munshorere ntubagurishe cyangwa mbarangira aho mwadukura okay hanyuma ikintu cya kabiri urumva ko isuku niyo igiye kubanza uriyitaho wumve ko nta hantu naho mufite icyuka kibi cyangwa se umwuka mubi ubone kusa neza kabisa kwiyitaho ntabwo ari ukwikubita make up please hanyuma ikintu cya kabiri isuku mu cyumba cyawe utuntu twegeranye ibintu nyine aho ukeneye donc wirinde bya bintu bimeze gutya wirinde kuba umuntu yakandagira mu cyumba agakandagira iki imyanda wirinde kuba hari umwuka utari mwiza hanyuma isuku ku gitanda isuku ku gitanda niba udafite amashuka menshi please niba ufite ubushobozi jya ugura amashuka menshi wa mudamu niba ufite ubushobozi jya ugura amashuka menshi kuko buriya mu gitanda hararabura mu gitanda burya hagukoza isoni sibyo akantu gato na gato gashobora guhindura odeli ugasanga ibintu bibaye bibi rero ugacunganwa n'ayo mashuka niba udafite ubushobozi buhagije ayo mashuka ibyiza ni ukuyafura ku buryo umenya ko kiriya gitanda gifite isuku birakaba rero amahire kuri wa munsi mugiye gukora sex ngo ndavuga nibura umunsi wo gukora icyo gikorwa kandi buriya ubundi rega twavuze yuko iki gikorwa gikumva gukorwa buri munsi ku bantu bafite ubuzima cyangwa se ku bw'impamvu mwumvikanyeho kigasiba ariko wenda mukagikora mu buryo bwanyu ariko ntimugitinze kuko buriya no kugitinza nabyo mubana ntabwo ari byiza bica ari ibintu byinshi byangirika nk'uko twagiye tubivuga mu biganiro byatambutse
hanyuma hari udutambaro twabugenewe uba ugomba kuba ufite. Umugore amenya izo nshingano, udutambaro abantu bifatisha mu mabanga y'abashakanye, si byo? Ni ukuvuga ngo turiya dutambaro uratugura twiza tudukoto tuba dufite umubiri mwiza, ushobora no gufata like nk'ishuka nziza ukayikuramo udutambaro twiza dukoze neza. Ubwo ndavuga muri cya gihe udafite ubushobozi, ariko rero nimba ufite ubushobozi utu dutambaro turahari mu supermarket twabugenewe, abantu barabizi, abakobwa b'iki gihe b'abasirimu bagiye gushyingirwa turiya dutambaro baradutwara. Turiya tuntu rero ni ukutugirira isuku, kandi kugira ngo nyine watracting boss udushyira hafi hariya ku buryo areba akabona ko igikorwa kiri kigomba kuba. Buriya abagabo ikiza cyabo ntabwo kubategura bigorana cyane nko gutegura abagore. Hanyuma rero kwisiga amavuta meza, amavuta nyine afite umwuka mwiza, ubwo wenda nibyo twavugaga muri hahandi muri bwa buryo twavugaga bw'isuku. Hanyuma harimo no kwisiga amavuta meza afite umuhumuro mwiza, umuhumuro umuntu yumva nyine yakwegera akaba yanakurigata, kuko ayo mavuta abahari edaeri na natura tu perfume nababwiraga duhumuza uruhu natwo turahari. Hari n'utundi noneho namenye ariko two ntago ndadufatisha, umuntu watundangiye ntabwo ari mu Rwanda, ari Dubai, kandi ni umucuruzi wabyo usiga mu gice cyo hepfo, apana muri sexy mu gice cyo hepfo kugira ngo uhumure cyane, niyo yaba ari babantu bagira ya myuka mibi bitewe n'uburwayi kuko bibaho. Iyo ako kantu ngo gahita gasibanganya uwo mwuka wose ku buryo umuntu yiyumvira nyine agahumura kako kantu. So nikaza rero murabizi neza ikintu cyose mba numva cyabagirira akamaro ni ukuza niruka nkaza kubabwira. Hanyuma ubwo no kwisiga amavuta meza, hari ikindi rero mwa bakobwa mwe mwa bagore mwe mwa bajene mariye mwe mu cyumba ubundi buriya ntabwo ari ahantu hambarirwa suvetuma cyangwa se ikariso, uyikuramo ukareba ahandi hantu uyishyira. Hanyuma hasigaye rero ubwo ikindi gikurikira ibyo ngibyo, ubwo tuvuze gukuramo ikariso no gukuramo ikariso kabisa ukayikuramo ukaba ubizi ko wayikuyemo. Noneho ikindi ni ukwambara utwenda tworoheje, si byo? Ntabwo ari ukujya hariya ngo uhagarare uko wakabaye. Nababwiye ko nabyo atari byiza, kereka umugabo wawe we ahisemo kukubwira ati umva ndashaka ko yego, kuko uwo mwanya ugeramo, uwo mwanya ugera, ariko turi kuvuga mu myiteguro noneho, si byo? Kwambara utwenda turi sex, twa twenda duhamagara, si byo? Niba mutadufite muzatugure tuba duhari, si byo? Twa twenda dufite utubara dupika, twa twenda dufite utubara nyine twiza cyane cyane nibiba byiza kurushaho. Mujye muneka abagabo banyu mumenye amabara bakunda, mujye mukunda kuyambara. Hanyuma akenda ashobora no kukubwira ko akunda ibara ry'umukara. Uzi noneho ibara ry'umukara naryo ukuntu riri nyine risa neza mu cyumba, ni ukuvuga ngo ubwo ariko biterwa n'uwo mwenda ririmo. Hari udukanzu tuba tubonerana tudutransipara k'umukara wakambaye biba ari byiza, n'utundi tubara twose ukunda, ariko biba byiza ugize nk'amahirwe ukabona ari akantu kari transipara cyangwa se akantu ubona gasa nk'akabonerana ku buryo ariyo akava kariya. Rero urakambara kanoroheje cyane, hanyuma wakambara yagukora hakumva ku buryo azajyana ananumva ari kugukoraho yagiye nko ku kazi akajya yumva ari kugukoraho nyine, ubwo buryo yagukozeho akumva uburyo ako kenda kameze, intoki ze zikunyereraho, ashobora no kuryama akabirota, kandi ari umugabo muhorana mu buzima bwa buri munsi. Hanyuma rero ikindi gikomeye cyane ni ukoroshya ijwi mu cyumba boroshyijwe, bavandimwe badamu mu cyumba boroshyijwe. Ikindi mu cyumba boroshya indoro, mu cyumba boroshya indoro, koroshya indoro. Ubwo ni bya bindi abakera bitaga kurerembura ukajya unanarerembura mama yo. Hari ababa bigira amahirwe yo bifitiye amaso mama meza pe,
ariko burya nta muntu utagira amaso meza siko hari igihe nkanjye ngira utwiso tw'udushinwa ariko ndashaka kubamenyesha yuko byaransekeje najyaga numva wagira ngo mfite amaso mabi ariko umugabo wanjye akambwira ati nkunda utwiso twawe wow hanyuma rero uko yaba ameze kose aba yaragukunze hanyuma yarangiza rero ayo maso yakoreshe umuhamagara yakoreshe nyine iyo amaso y'umugore yoroshye buriya niyo mpamvu batubwira twebwe muri Islam ngo urugingo rwose rw'umugore n'ubwambure ku mugabo amaso ya ushobora kuyakoresha umugabo akamenya ko ushaka gukora igikorwa cy'abashakanye ibyo nibyo bita kwirekura mu cyumba apana gukanura amaso nk'umugabo hanyuma rero ubwo koroshya indoro ni ikindi muri ibyo ngibyo bimenyetso byiza hari uguseka guseka mu cyumba barahasekera ntago bazinga umunyo cyangwa se ntago bakunje isura mu cyumba n'ahantu ho gusekera kandi ntabwo ari uguseka ukanura oya useka gahoro ku buryo ushobora guseka igitwenge umuntu kikamukora mu mano sibyo niko bimeze uku ni ukuri kuzuye niba uzi yuko umugabo wajya gushinza kutamuha neza cyangwa se kutamwitegura neza utu tunama uko turi kutuvuga ukumva ari utuntu tworoshye nshuti yanjye uzadukora urebe ukuntu bigukorera umuti guseka agatwenge gato mu rugero gato buri kanya ibyo biri mu buryo bwiza bwo kwitegura umugabo mu cyumba hanyuma rero hari ukwiyoroshya umubiri wose sibyo ugeze mu cyumba uba ugomba kwirekura ukiyoroshya pe ukifungura ukiyoroshya ukaba bebe ku buryo umugabo ashobora kugukoraho ugahita umugwaho apana kumugwaho ngo upfuye no umugabo ashobora kukugwa niba akuje aja kwegera ukaza wese hari igihe rero mama uza wese yaba ari umugabo nawe uri romantike akaba aranaguteruye akashyira hariya ku gitanda ngaho rero niba ugiye no kumwegera iyoroshya umubiri wose umuhobere yumva uri umugore koko apana kuba yakumva ameze nk'aho ari gukirana na mugenzi we w'umugabo biriya bintu biri romantike kandi bikora umuti mwabavandimwe mwegere umva wumve yuko nta n'amagufwa ufite mu mubiri amprise imana yarakoze n'ubundi yaduhaye imibiri yoroshye yaduhaye kuba ariko hari igihe ushaka n'umugabo none ugasanga yoroshye kukurenza sibyo niba rero uko byaba bimeze kose kora uko ushoboye umenye yuko umugore mu cyumba aba ugomba koroshya umubiri we wose uba ugomba kurekura ingingo uba ugomba kurekura ahangaha harakomeye cyane mwa badamu mwe iyo unoroheje n'ingingo zawe bigufasha n'imyanya yawe kwifungura ubwonko bugafunguka bukaba buriteguye hanyuma bugafasha na hariya hasi gufunguka ibyo abantu bavuga ngo ndakomeye ngo nta bubobere buza ngo nta usibye ko twabahaye imiti irahari ubwoko n'ubwoko kandi ifasha ubu rero hari umunsi none tuzabazanira abantu hano reka ngira ibanga rero kwiyoroshya ni iyindi ngingo muri izi ngingo turi kuvuga twagiye tubivuga ntitwabivuga ngo rimwe kabiri gatatu kane gatanu ariko ndashaka kubamenyesha ko ubu tugeze ku kintu cya cyenda mu ngingo zose twavuze ok noneho ukiyoroshya aha gukoze hose akumva haroroshye yagukora mu ntoki zigahura neza we yagukora ku maboko ukamuhobera yagukora ukamuryamaho yagukora ahantu hose agukoze hakabyara umusaruro nuko uko biba bimeze bituma rero nawe ubwawe bigufasha kuryoha iyo rero uryoshye bisobanuye ko uryohereza n'umutware wawe kandi icyo niyo ntego yacu kandi namwe niyo ntego yanyu yo gukora amabanga y'abashakanye hanyuma rero ikindi
kumwenyura bya hato na hato nta mpamvu yo kwifunga. Noneho twabanje guseka. Tugeze mu kumwenyura rero. Kumwenyura ryari igihe igikorwa cyatangiye. Mbabarira wa mugore we wese wubatse urugo cyane cyane abajene Mariya cyane cyane iyi message ni yanyu, iyi video ni yanyu. Abajene Mariya njyewe ndahanga ha ku bwanyu. Mwa abajene Mariya mwe babagore, mwa abagore mwe mukiri batoya mu ngo, n'abandi mwese mushobora kuba mwaribagiwe ibyerekeranye no kwita ku ngo zanyu cyangwa se kwita ku mabanga y'abashakanye. Mwaba mukuze, erega nanone buri ibintu byose hari ahantu bipfira. Ubwo ngiye kuvuga kuri twebwe bakuru, hari igihe uvuga ngo ngo nyine naramufatishije ngo imyaka amaze waba, ugasanga ibintu byose babiteye ishoti, wigize nyine umuntu w'umwansiye muri urwo rugo. Mama we eka nikomereze n'abantu bafite ubushake, abajene Mariya cyane cyane cyangwa se abagore bakiri mu ngo ntoya, umunsi bahangayika ngo baduciye inyuma ngo bagize gute wikwifunga. Hari abo ujya kumva ngo mfite isoni ngo yuko ndeba ngo munda ale, ngo mfite isoni ngo yuko ngo ari bumbu n'ubusa. Ya wari kuba waragumye iwanyu noneho. Hanyuma rero ndashaka kubabwira ngo iyo utangiye igikorwa, please kora ku buryo gitangira uri kumwenyura. Uri kumwenyura nakureba mu maso asanga uri kumwenyura, nayishyira amasanga uri kumwenyura, nayi uko akora kose umwenyura pana gushinyiriza. Nunavuga uvuga useka, ako kantu mukabike mu bwonko, mukabike mu mitwe yanyu. Smile, ukore uko ushoboye, yagire umwenyure. Uko uri kubikora umwenyura, ubwonko bwawe nabwo burarya bwumve kuri kora ikintu cyiza, hanyuma rero bugufashe nyine gufungura imisemburo y'ubushake. Nubwo uri waba uri wa muntu utagira ubushake, murankurikira ha ngayo nguko. Hanyuma rero ikindi kintu aricyo wenda twanasorezaho ni uko mu gitanda cyangwa se mu gikorwa hagati, kirazira kuryama nk'umutumba cyangwa se kuryama nk'igiti mu gikorwa. Oya, hariya ni muri jaride, ni muri jaride yanyu. Hafata nyine mu cyumba cyawe, ni muri jaride mukiniramo igihinde, muri gukina igihinde. Hindura, niba mwafashe gutya hindura gutya, uhindure gutya, uhindure gutya, uhindure gutya. Umva, hey, utwo tuntu twose ni utuntu tw'ubwenge, udukore kugeza we nimba ari kukubwira ati ahangaha guma hano switi, ehe aho hagume, mu kandi kanya wongere uhindure. Noneho ujya kumva ukumva aha noneho ndapfuye. Ahanga hari igihe rero uba uri kubikora ugira ngo uri kubikorera umugabo wawe, inyungu zikakuzaho cyangwa se nyine ibyishimo bikagoroka kuri wowe, nawe ugahuza naho na pozisiyo ugezemo, ukumva iyo pozisiyo wawe ntago wari wayumva, ukumva nyine ni nziza, biraryoshye, birashimishije. Pozisiyo ni nyinshi zo gukoramo bino bintu. Reka ndekere aha ngaha kubera yuko nakomeza nkabivuga ni byinshi, ariko ubutaha tuzabisubukura kubera yuko impamvu nsetse cyane wenda mutazayibazaho numvaga ndi gukomeza ngenda ntwarwa. Rero reka ndekere aha ngaha, hanyuma tuzasubukura ubutaha. Icyo niyemeje ni uko tugomba kujya twubaka ingo zacu neza, tugomba kujya dushyiraho itafari ryacu uko dushoboye, hanyuma rero n'abandi nabo bakajya baza bakatwunganira, nuko ibintu bikarushaho kugenda neza. Ariko mbibutsa yuko abantu bashaka kurera abana babo neza, gukurikira, kuko ibi byose byose bijyana n'uburere. Ntabwo uri waba uri karashika ngo ubashe kubaka urugo rwiza, sibyo?
urugo rwiza mbere na mbere ibyo byose kugira ngo ubikore bikunde biryohe bihagarariwe no kubaha umugabo bihagarariwe no kugira indangagaciro z'umunyarwandakazi bihagarariwe no kugira discipline nawe ubwawe ukabuyiha ubwawe uzikubaha abantu nawe ukiyubaha that is point noneho kugira ngo ubu ruhongo haraho byaturutse ku babyeyi bawe ndashaka gukurangira channel yitwa Neze TV Neze TV iriho umumama ukiri umujene ariko arakuze kuyagize amashuri menshi cyane afite ubumenyi bwinshi cyane ku bintu byerekeranye no kurera abana afite ubumenyi kandi mugende mukore subscribe kuri iyo channel yiwe ni umuntu uzabafasha kumenya uko urera umwana wawe kuva ari mu nda kugeza avutse kugeza akuze nyine agiye ku ishuri muri materineri muri primeri nyine ukuza agenda ushorera ubuzima bw'umwana wawe mu buryo bwiza kandi buzamukuza ari umuntu ukomeye Neze TV rero nibwo igitangira ariko itangiranye ingamba nyinshi cyane n'umuntu w'umuhanga wateguye ibintu by'ingirakamaro rwose mugende mukore subscribe kandi niba munkunda abakunzi banjye muzajya kuri Neze TV mukore subscribe ku buryo tuzabona umusaruro yuko mwabikoze kuko nawe n'umuntu uri kuba ku muryango ntabwo ari byacitse nimugerayo muzirebera kandi ndabizi yuko muzabikunda reka mbashimire tuzasubire mu biganiro by'ubutaha Imana ibarinde kandi ibahe umugisha kandi n'ukuri please ndabasabye izi nama muzazikurikire izi nama muzazikurikiza izi nama muzagerageze muzareba none basi muzatesting muzajya mugerageza murebe ko bidakora nimubona bidakora n'ubundi tuzaba turi gutegura n'ibindi why not naho ubutaha Imana ibarinde ciao ciao